This is what we've been discussing with the ex-comment. Mukiganiro n'itangazamakuru kuri wa gatatu ubuyobozi bwa MTN Rwanda bagaragaje imwe mu migabo n'imigambi bifitiye ahazaza hii company ndetse n'uko ubukungu bwayo bwifasha kugeza ubu. Aha, Mr. Bart Hofka, umuyobozi mukuru wa MTN Rwanda, yagaragaje icyo bagiye gukora kugira ngo barusheho kunoza serivisi abaha abakiriya babo. Ikintu cy'ingenzi ni uko MTN igiye gushyira ingufu mu bikorwa by'ikoranabuhanga n'ihuza nzira hano mu Rwanda kugira ngo urusheho gutanga serivisi neza kandi ikomeze kuyobora ku isoko. Nubwo hari ibyo bateganya gukora hanini bishingiye ku ikoranabuhanga, iyi kampani ivuga ko ibyo ikora byose igendera ku byifuzo by'abakiriya bayo. Ari nayo mpamvu kuri ubu ngo bagiye kuvugura uburyo hagurwaga amapaki yo guhamagara, ibyo bita voice packs mu ndimi z'amahanga, bityo bikava mu byiciro bitandukanye, ahubwo buri mukiriya akagura pack imworoheye. Alain Numa ashinzwe ibirebana no kumenyekanisha iyi kampani arasobanura uko iyi gahunda iteye. Hari benshi tujya twumva tubwira ati produit runaka hari ikibazo ifite cyangwa ntabwo tubyishimiye. Nk'urugero nko kuri pack yakozwe kugira ngo umufatabuguzi ajye akoresha ahitamo pack imubereye. Ikibazo kibikiye nuko gye nireba gye nkahita nkureba nawe ze wowe kucyurije ku ijana uri akaba kuri 500 gye nkaba ku gihumbi, ugasanga haragaragaramo barabifata nk'aho ari ubusumbane nkuko basanga bivuga ngo ni ibyiciro by'ubudehe, ariko ntabwo ari byo. Niko produit yari iteye, ariko icyiza nuko ubu ngubu ku produit igiye gukorwa buri munyarwanda wese azayisangamo, asigaye buri munyarwanda ajya afata pack imubereye uko ayitekereza. Mu mwaka ushize ubwo iyi kampani yakoraga isuzuma kugira ngo irebe abakiriya ifite muri rusange, ubuyobozi bwayo buvuga ko bwasanze hari abakiriya babarirwa mu 200,000 yatakaje ubwo hakorwaga gahunda yo kubarura ama SIM card ku bakiriya. Gusa ngo ibi ntabwo byahungabanije cyane ubukungu bw'iyi kampani nubwo ngo hari icyagabanutse. Justin Kayiranga, Royal TV.